Urumva ako gasuzuguro ka mbere. Aka kabiri, nta nubwo mvuga kuri rap gusa. Aka kabiri noneho karaza kuri hip hop. Kendrick Lamar aza ejo bundi. Wishyizemo. Wigeze umbona mu mafoto berekanye uri kumwe na Oya, Kendrick? oya. Abametere barampamagaye. Nanone sindi mu ba rappers bakuru bagomba kujya kureba n'uwo mumetere, bakamuha na chance, nkafata n'iyo selfie byibuze kugira ngo igihe nzakora ibintu birenze Kendrick Lamar, nzamubwire ati: "Ni njyewe wa muniga mwahuye cya gihe." Bampamagaye mu gitondo yageze i Kigali, bware buhise, ngo ari kuri hoteli, ngo ngumva ngo Bulldog ngo ushobora kuza, ngo ukaza, ngo hano, ngo niki byose, ngo ndiki, ngo guhura na Kendrick Lamar. Ndavuga: "Ariko aba baniga barasuzugura kweli." Ndavuga: "Umunsi Kendrick Lamar ndajya kumureba, kumusuhuza n'ubundi ngo amare Bigende gute? Nta giceri ari bumpe, nta collabo ari bumpe, kumureba mu maso gusa kugira ngo nuzuze ibyo abo bantu bifuza, bereke ngo aba ni bamwe mu baraperi bo mu Rwanda, n'iki No n'iki." Fulfilling needs zabo. Yeah, bo bafulfilling needs zabo. Bakoresha itike ujyayo. Riderman wamubonyeyo nawe nawe ndamuzi, ni umumetero wanga agasuzuguro. C'est ça. Uyu muniga wamubonyeyo Reka. ntabwo ari wa muntu bakoreshwa bacishwa aha. Man, ibyo bintu byaracitse. Niba ushaka kuba nutabinyubahira, ntari bijye, nzakora umuziki wanjye wa gikene, nsolvinga aba public yanjye Barabikunda. Abantu bamwe bashinzwe ibintu nk'ibyo ngibyo Bafite by'abahanzi mu nshingano mu guteza nshingano imbere ibintu, igihugu. Ugasanga akora muri minisiteri, nta kintu azi ku muziki, nta kintu azi ku bahanzi. We yagiye hariya kubera ko ari undi muntu wamwappointinze kuri ako kazi, kubera ko ari ikene wabo. Nakubwira abantu benshi, ndaguhereza example zoroshye. Trace Music, niba ari Trace Awards zijya kubera mu Rwanda, byateguye igihe kingana gute? Se babivuze mbere y'amezi arenga umwaka. Byagiye kuba, umuhanzi wese watumiwe, guest artist uturutse hanze, yabaga afite invitation nka mbere y'amezi nk'atatu, kagomba kuzaza mu Rwanda, afite itike yateze cyangwa bamutegeye. Akabyemera cyangwa akabyanga. Akabyemera cyangwa akabyanga. Uzabaze abahanzi bo mu Rwanda igihe babahamagariye kugira ngo kufata ama invitation yabo. Bucya mu Kandi gitondo. babizi, bucya ku mugoroba, biri bucye mu gitondo, ngo hano ngo ni ku rubuga, ngo urwego runini ngo rushinzwe ibi bintu Wakabonye umusaza. Wakohereje ngo akayemera, ngo twakohereza invitation yawe ngo izakwinjiza. Urumva ako gaciro? Umuhanzi azaza yambaye gute? Umuntu wahaye invitation mbere y'amezi 3 yateguye imyenda azacana hariya ku buryo Performance yarateguye. amafoto abantu bose bazamufotora bazavuga ati: "Yeah, uyu anagaragara nk'umuhanzi." Baba barashidikanya, ugasanga Utamuzi ajyayo, izina, sindi bugende. avuga ati: "Uriya muntu wambaye kuriya ni uwahehe? Ni muntu ki? Akora iki?" Ahita ajya kuri Google amurebe, ashaka ibihangano bye, niyo kandi indirimbo akayumva rimwe gusa, hari icyo azaba amwinjirije. Wowe abo bametere bagushinzwe ibyo, nakubwiye ngo aha ngo uzohereze ngo akayimeri kawe, ngo ndangiza ngo nyohereze akayimeri kawe, ngo tukohereze ngo invitation yawe, ngo ejo ngo uzaze ngo muri ntuza. Ubwo bazaba bakwicaje hejuru iriya muri arena, b'abametere babicaje hasi ahantu nta n'ifoto izakugeraho. Reka nguhereze akandi kantu gatoya. Ubu ngubu ugewe nkoze ibintu byanjye ku giti cyanjye, nkashiduka nageze nko muri Nigeria, ndi gukorana indirimbo na Olamide, igaca hanze ikajya kuri MTV, bakantumira muri ntuza nko muri BET cyangwa MTV Awards, za Twitter za congratulations n'abantu bose baranzi, ariko ntibara ntacyo bakoraga mvugaho. Wenda buriya na minisitiri atwitinze akavuga ngo: "Ariko Bulldog, kuki udaheruka gusohora imiziki?" Nahita niruka nkajya muri studio, nkahita nkora na video kugira ngo ahite tweeting. Ariko icyo gihe ndamutse nciye kuri MTV nakoranye indirimbo na "Congratulations, umwana w'u Rwanda yamanitse idarapo", abantu Uzi ukaza kuri airport, bakunda kuri airport. congratulations, bakunda congratulations, bahabyuka n'indabo nyinshi, bakunda congratulations cyane kurusha support. Wabyumvise ukuntu ameze? Tom Close yaravuze ngo rubanda bagusanga kuko umeze neza cyane, ibibazo byaza bakigira hanze, uzirinde ko bakuryarya si beza. Noneho iyo ni image y'Abanyarwanda n'abakunzi b'umuziki wabo n'abafana b'imiziki n'abantu bose bari muri industry ya music cyane.